Rinete yawe na za mani zawe wampaye bana. Nshaka umuziki wanjye. Umuziki waze tugahura mu kanya se. Waze tugahura mu kanya. Apana mu kanya, nshaka uwo nonaha. Oya, umuziki ushatse wareka ngo mu kanya. Oya, mu kanya wapi? Cyangwa रंग दे नूर था जब करीब तो था, एक जन्नत सा था ये जहां। वक्त की रेत पे बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए। तेरी नजदीकियों की खुशी बेहिसाब थी, इससे बेफा। बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछ Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere, uri mu kirere. Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Umuntu w'umugabo, izuba rye rimeze nabi kabisa. Ndabona imisozi yatse, twari tumaze iminsi akavura, noneho no kwicara ku izuba, nta kantu k'akantu. Akubundi ubu ngubu koko nzabaho gutya, mbeho gutya, mbeho gutya, mbeho gutya, mbeho gutya. Umugore wanjye yababyutse ajya mu kazi. Njyewe akazi kanjye muri ino minsi mba nibiriye mu rugo, maze no gusaza, mba ngomba kwicara nkumva umuziki, nkarya ibiryo, nkagira ne kuko ntafite umuziki ngo nibyinire umuziki. Ibyo na mwiza n'abagore bose, radiyo yose niza n'ugira umuziki mwiza. Ya bosi bosi bosi. We Meza bitera. Ubundi uturutse he? Akira ariko. Akira se. Akira ariko kibosi. Aha hantu hari inzira. Ndebera. Ndebera Babyloni kwe. Babyloni ni iki? Abajya umenya ubwenge. Babyloni ni iki? Ntabwo ubishona se. Cya kintu byabaye bite kwe? Urabona se ngo nimurabwira ngo kibosi. Umuntu agira ibibazo kongeraho n'abasazi bahita baturuka hirya no hino baza kumwirirwa mwirirwa musarira umuntu. Kujya mwirirwa muza mutesha abantu moto. Ngiye ibintu biba byancanze, ntekereza imari zanjye Akira ziba agapfunsi ariko. ziri Nairobi, ziri Kenya. Akira. Ubu ngubu biri muri Majerwa i Kigali, noneho uri kwirirwa None uri kwifuza iki se mu rugo rwawe? No? Ya. None se ubundi sha, ubundi kamaze nkubwire. Aha burya sha nkubonye nari mukeneye, ariko sha nubwo ibintu by'ibibandi bya Akira nta gapfunsi nta. Akira. Ariko ahantu utazongera kuhaca. Eka reka ntabwo nageze rutari. Eka reka ndigeze rutari ntagutambuye. Nzira iri hano. Kandi uri kwivugisha nta ego. Biba byancanze man, biba byancanze bro. Bose uri kubura iki se none uri kwitonganya. Ibaze kwambara inkweto nziza nk'iyi, ipantaro nziza nk'iyi, ishati nziza nk'ikote nk'iri, ingofero nziza nk'iyi ngiyi. Ukumva man, warangiza ariko ugasanga mu murataye umutwe kabisa. Ubukennye ugira ibibazo, ubukize ugira ibibazo man. Ariko reka amaze ubwire man. Usanze nibereye aha ngaha man, imvura ibibazo biba byaracyanze n'umuntu. Reba ukuntu inzu yanjye ari nziza, ifite plafond, amatafari ahiye. Akambara n'ingofero neza. Nk'umusaza rwose. Erega mu bosi kubera ibibazo byinshi mu mutwe uba wifitiye. None se Umugore rwose kwambitse n'ingofero. Byihorere, umva se. Harya ubu ngubu uyu nkawe w'umukobwa urebye ubu ngubu kubona nateye umutwe uri gukora Yewe. Ni igiki cyatuma nimbura stress zigabanyuka? Amagorofa rwose warujije ibishyimbo urejeje. Twitara yaratwishe rwose. Siko nari nzi ko utabira nta n'uwo nari nzi ko biraza hano hanze. Abakire mukwiriye gupfa. Eh? Reka reka reka. Ugomba kujya mukura amaboko mu Ibitoki bireze. Ugomba kujya mukura amaboko mu mufuka no mudakura Ibigori, amaboko mu ibiki mufuka. byose. Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere, uri mu kirere. Shaka kubyigana. Baza ni igiki ubona cyamara stress? Aha hantu rwose harakonje, ahubwo umuziki uri hehe ko nta muziki nko kwa bosi bimeze bite? Ariko shaza uko ari byo mwa. Nje kwibyinira umuziki hano. Ndebera rwose. Man. Akira. Bosi. Kabisa. Ndakwemera. Abayimbonera imana. Radiyo se? Yewe, ndashaka ibe na solitaire. Reka nkwereke. Ehe. Ni amasaha 2 kano kanya radiyo nkaba nayikuzaniye. Amasaha 2? Amasaha 2. 2 gusa? 2, amasaha 2. Akira. Radiyo. Njye icyo nshaka ni radiyo, nshaka ibe na solitaire. Pfa ndacuranga, ndashaka nkumva n'amakuru. Humura ijyamo nawe muri kadi ntabwo muri Nawe mugana ahantu yumva. Nawe muri na furashe. Nkwereke. Ahubwo umaye makeya. Humura witindiganya. Kirambe nkukubise inote y'icyatanu. Wampaye nka bitatu se. Aya akira na 500. Na 500. Ihute. Ubwo gahunda ni cyari amasaha 2. Nayo ni menshi ahubwo banguke. Kabisa. Kabisa ubu nta bindi rwose. Nta mpamvu kuyambura umuziki mu rugo rwawe. में भी तेरा ही ख्याल आए क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए तेरी नजदीकियों में भी तेरा ही ख्याल Faranga none ubundi akazi. Iradiyo amasaha 2 n'abanyibonye nta bintu bya data. Bigaze kuri wa murara wanjye boss ndaje. में भी तेरा ही ख्याल आए क्यों बिछड़ Imana. Oya ntabwo ngurisha mani. Kwikodesha byo biremewe se? Aha aho ngaho wenda byakunda. Ndagukodesha ngahe? Nkubise nk'igihumbi aho ngaho. Nta mafaranga 500 n'ubundi ndayimarana amasaha 2 gusa. Ni 500 ndaguhereza nkayimarana amasaha 2. Okay ntacyo ya. Akira. Yame kabisa. Bereza. Ko wenda uraniza no. Kare. Ahubwo akira ubwo ni nyuma y'amasaha 2 tuyagura nimugoroba. Nanjye nakaza mani wenda nge no kwirebera inama. Ibyo ngibyo ntabwo birashoboka kuko ino radio nanjye dufite ikintu tugiye gukoresha pate uze kuneba nimugoroba nyiguhereza. Apana. Ndakugura n'icupa. Ntacyo yasubirana niba utarimo kubyumva. Kakira. Okay. Ubwo nahajya hari naha mukanya bro. Sawa narebera hejo. Sawa. Akira. बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए तेरी ndabigenza ntera cyaba cyayanduye se ko kibanda boss umuziki na uzaje noneho baburetse amafaranga ko yafite nyine baza witere baranje kuri umuziki ko nawuta uramagara rero amasaha ntagutinda ni cyase cyane fungura wumve nendoro yize rwose nibwo njye kuya ku muzungu aho rero wanduhanye 12 bimereza aho ngaho ahaha yanze kuri bunce 20 reka ni cyashya we iza muri virunga gusa bereza nayanjye igendera ahubwo itone baze bara akeri ibisira n'abamenye tonde we yewe gira vuba asigaye inyuma nayabonye reka kiraho nayandi nyarutse gira vuba ageze ngo barayanyibye korana n'abakobwa amafaranga tuba tuyafite twebwe ni nk'ako kanya ubwo boss rero urenga uwo muziki waburaga ngo nawe gutaha winiza agenda unyura no kwa Robert bakumera agacupa nkwe sawa bazumva sha tonde sawa ibyishimo ntabwo bibingira kabisa ubuzima ni urugamba nubwo mbona ushaka kuba mu kibamba ubuzima ni urugamba nubwo mbona ushaka kuba mu kibamba uri mu kirere ushaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere Umuziki wanjye ndawushaka. Umuziki wanjye naguhaye ndawushaka. Jewe umuziki dore na marinete yawe nazamaniza bamaye bana. Nshaka umuziki wanjye. Umuziki wanjye tugahura mu kanya. Waze tugahura mu kanya. Bana mu kanya mucana. Oya umuziki cyase wareka ngo mu kanya. Oya mu kanya wapi? Cyangwa ntabwo yamama. Ntabwo yamama.